Oya, bishobwa nuwari we, umusanga ashaka kubona kumva arakwikundiye kwa yagwana arenza yo ngaje. Ngariko abasaza ngo niwo batanga amafaranga kurenza abasore. Eh, abasore na amafaranga bakigira. Abasore na bakene. Shakwa na uri umukobwa ukamurusha amafaranga. Ehe. Ari abasaza n'umusaza ashobora kugwa ngahe impamvu abasore bo batinya gutanga amafaranga banabiterwa n'iki Jay Paul abasore nabo nta kintu babariho abasore barakubiswe barakubiswe uko turabona n'umwari w'umukobwa hano badabaze amahoro y'imana ngo bakwita Jay Paul atubonye Je izina ryavuye nitoreza mu kipe y'abagore ya East Kigali niho bari niho ryavuye niho bakinye muri East Kigali nitorezagamo gusa kuko n'ibyo zina banyise uba uhinduye wisiko Jay Paul fata gutyo ubanze utubwire impamvu witwa Jay Paul turirimba freestyle ntabwo nabishobora aya ntabwo nabishobora kubera icyo utabishobora wapi wapi nta ndirimbo n'imwe uzi ya Jay Paul se ndamukunda cyo kora ukunda Jay Paul mu buzima busanzwe usibye kuba ukora muri AFC Kigali ukora iki kindi nacuruzaga kamuca ariko nabivuyemo ubu se ukora iki njyewe ubu ndi mu rugo sinatangira akazi ariko nenda gutangira wakinaga muri AFC Kigali urabireka umustari uba ukeneye kukubita tuno turongo twiza ukeneye gufata fresheri nk'izi niko amafaranga ava he cyangwa uyakura amafaranga ava he naho mpagaritse akazi vuba mpagaritse akazi vuba ahangaha ndagira ngo utubwize ukuri kwimbitse unatubwize ukuri uhuye n'umugabo akakubwira ati ngenda ushaka kugira ngo ndyamane nawe kandi wari wakinnye uramamara ndaguhaye amafaranga kugira ngo wabashe kwiyitaho aya mafaranga wayafata mukaryamana wabigenze gute utubwize ukuri tubwire ubuzima buragoye ariko sinzi ko napfa kuyabona amafaranga so amafaranga aragoye niyo agize isi biterwa n'umubare w'amafaranga aguhaye ariko nawe bigusabye kuvuga ngo ugomba yaguha nk'amafaranga angahe kugira ngo umwemere kuryamana urugero ukavuga uti ngiye ngiye gufata angahe ndyamane n'uyu mugabo wavuga amafaranga angahe tubwize ukuri aguha keretse ndabe nk'ibihumbi nka 500 ari ibihumbi 500 nabwo nkikontora ntabwo napfa kuryamana nawe ibyo bihumbi 500 ngo yaba ari igihe kingana iki amafaranga ni ikintu gikaze nyamuneka nituvuge ifaranga ubyumve natwe impamvu turaye muri uyu muhanda gutya ni ifaranga twese turi mu kazi natubwire wowe amafaranga yakora mu gihe kingana iki iminota itanu iminota itanu ibihumbi 500 ubwo umunota umwe ni ibihumbi 100 hari umumama hari ubuze ati cyaba kiri mu buki ubwo aratwubishye oya biterwa n'uwari we umusaza ashaka kubona kumva arakwikundiye kwa yagwana arenza ayo ngaje ngariko abasaza ngo nibo batanga amafaranga kurenza abasore abasore nta amafaranga bakigira abasore na bakene ushobora kubona uri umukobwa ukamurusha amafaranga ari abasaza n'umusaza ashobora kugwa ngahe impamvu abasore bo batinya gutanga amafaranga banabiterwa n'iki Jay Paul abasore nabo nta kintu babariho abasore barakubiswe barakubiswe n'umusaza abasaza kuki ubona baba bibanda kujya kwishakira abo bakobwa bato biterwa n'iki ndetse no kurekura iryo faranga abasore bashaka kubashyiramo bya birwara n'ibindi n'ibindi abasaza bashaka kwiyondora mbese umusaza yabaye n'umwana w'ikiri itoto ariyondora umusaza aba yumva nyine aba ashaka amaraso mashyashya akiri matoya ko numva bitoroshye ifaranga si ikintu umukecuru uravuze uti cyaba kiri mu buki tubwire niko abasore murimo kwagirizwa ngo kuba mudashobora kuba ngo ntabwo mushobora ngo abakobwa barabashinja ko ngo mutere kuri ifaranga
bamugira imiri mu mufuka wanyu ikigaragara cyo nta miri tuba dufite ahubwo abakobwa bafite ikibazo cy'imyumvire yo kuvuga ati gisaza kubera za rubagina nde na patite ndagiye aho mite ncira gusa birangira yigenda ariko ka gasore kaba aragatavuka ngo iteveri natanga urabona no yabihaye wamara kukanwa umugongo ukomeye n'akazi kose toso akayikosora Nukubuka kono nukubara kito siyo tuijeze ubufita kabaraga Ushobora gukubita nk'akantu k'amasahani Ujye umusaza mani minota itanu Urumva babihuriye Ariko ku ifaranga namwe ngo ntumurire kure Urumva byo ipinda abari tabati Ariko sinze turemeze ndabikura ipinda tabati Ibintu byanshaje bya bityo Ngo tabati rero ni agati gito Ni ukuvuga ngo yabikomeye niyo tabati Niyo tabati Hakaba n'utundi bitwa twatsikizo n'utuntu nk'utwo nyine Ni uduterime tw'inyamirambo Aha ni muri fondasiyo yayo Ubukobwa utigewe Amafaranga siyo gukora mu muremure mukayerekura mukayabaha cyangwa mufite iyo mito amafaranga turayerekura ko tuba twakoze nta mwana w'inyamirambo udakora hano inyamirambo urubyiruko rwose rubyuka rushakishe n'utarize arabyuka akavuga ati imodoka ngiriye hari kakubwira ati ni gutya na gutya kareba kakoraho akabona uwo mukate nta njiji iba hano niyo mpamvu bavuga bamwe ati ni ibisambo kuko n'udakora wakorakora ariko ugakora kwa gukora kora sibyo navugaga by'ubujura nyamuneka ahubwo ni ukwicungira ubujura bubi nubwo mu mufuka nindamuka nkwibishije ubwenge iyi mike ukayima nzayijyana kuko niwo uyinyihereye mu ntoki zawe ni ukuvuga bakoresha tekinike ku buryo ki ugomba kuyima nta kibazo kirimo abakobwa babishakira abakobwa urebye tu nabo babishakira bafite ifungo tu kuko ntabwo waba uri umusore w'uruvunikira bibiri bitatu byawe ngo ugiye kubigura sinike indaya nyine kugura sinike urumva icyo gihe urimo barafo mbese ngo impamvu abakobwa banga kujya mu basore bakigira mu basaza ngo ari nabo batanga ifaranga biterwa n'iki abasore mufite iyo mpiri mu mufuka wapi ni uko nyine natwe tuba turi ku mubare musaza turi twakunze isura dushaka kuvuga ati wundi umusore tu ejo nanjye nkeneye kubaka urugo ubwo se nzajya kumuha ya mafaranga wenda mbara ati ndishyura inzu yanjye ndakora akazi ngira ngo nyine nanjye nifashe mu buzima bwanjye ntabwo wajya kumuha amafaranga menshi cyane niyo mpamvu baba bashaka abasaza tu ngaho nguko rero reka tubashimire twari turi mu gace ko mu Biryogo ahantu hafatwa nk'hadasanzwe abakobwa ngo barashinjwa kuba bishakira abasaza kubera ko ngo baba bafite ibirwara byinshi bashaka n'ifaranga ngo kuko abasaza bakoreye ifaranga kera naho ngo abasore bo ngo babigiriye muri tikizo ni amatereme nayo ntabashije kumenya ariko hano turi kumwe n'ababyeyi nabo reka tubegere aba babyeyi ko birukanka bimeze bite niko tubwire muradukwepye niko kuko abahungu bafaranga bari baha Jay Polly ngo ariko ngo ugasanga impamvu mubakwepa ari uko ngo baba bafite ingufu ngo n'abasaza bahita bagira bakavaho bakagenda bimeze bite terwa n'amafaranga bafite baba bifite bande baba bifite abasaza bafite amafaranga abasaza bafite amafaranga bafite amikoro abahagije ariko abasore nabo bayavunikiye abasaza ariko nta kintu bari kubona karika ubona biterwa n'iki se ni ubukene umenya ari ubukene bwateye ni ukuvuga ngo umusore ushobora kumuhera ubuntu umusaza akaguha ayo mafaranga tubwize ukuri kweruye umuhera ubuntu papi keretse wenda ubwo yaba ari inshuti yawe cyangwa sheri wawe ubwo umusaza we nta by'ubusharire iki ni faranga turangizanye agende aceho ese ubwo musaza wari ufite ubwo akashobora kugwa mu nzu iwawe bigenda bite ubwo se wamujyana iwawe umujyana he agomba gushaka agomba kujya mugomba kujyana mukagenda mwinjiranye nk'abakundanye se bigenda bite aba ari agatoki ku kandi shera ishusho kareka ubu se wakubonana nawe agenda imbere ukamusangayo
agomba gusohoka mu modoka nawe agenda mugenda mukurikiranye nk'abantu bataziranye. Ariko hari umuco gakondo w'abanyarwandakazi twari dusoje tutakubajije, bavugaga guca imyeyo n'ibiki, akubwiye Nyamirambo ngo ibijyanye no guca imyeyo ntimubikozwe. Tubwire biterwa n'aho warerewe. Ntawe ubwawe duha urugero tubwire, unatubwire impamvu uwo muco kuko nimubibona ari umuco uri gucika. Umuco uri gucika biterwa n'ababyeyi bawe umuco baciyemo. Ese warabikoze njyewe? Njye ni ibanga ryanjye. Tubwire nyine nta njyewe njye ni ibanga ryanjye, mubaze rimba guca imyeyo yabize. Wese urabizi njyewe? Reka njyanjye ndakuze, ese sindi mukuru. Nyine tubwire n'abadukurikiye wabwire icyiza cyane nimba kuko bibaho. Bibaho tubwire itandukaniro ryo waciye iyo myeyo n'utayiciye bitandukanira. Ibyo sinabishobora, ibyo sinabivamo. Itandukanirizo mfite muze itandukanyirizo nyine ry'umuntu waciye. Igira hano imbere utubwire. Itandukanyirizo ry'uwaciye imyeyo n'utaraciye imyeyo ntabwo ari kimwe, kuko abanyarwanda burya bari abahanga cyane. Ni ukuvuga ngo umuntu wese wataye ziriya ndangagaciro nabyo biri mu ndangagaciro z'umuco nyarwanda. Ni ukuvuga ngo umugore waciye imyeyo aragushimisha kurusha utarayiciye, kubera ko babitandukanye. Ariko ngabo umujyi ntabwo uwo muco bawuzi. Umuco ntabwo bawuzi kubera ko bikunda gukorerwa n'abanyacyaro. Niyo baba mu mujyi hageze nk'umuntu wo mu cyaro ubimwigisha avuga ko bimubabaza kuko bishaka ubwihangane. Niko numvise bavuga. Nk'abantu baba babatoza uyu muco muze? Uwo muco kuko ari umuco nyarwanda nyine, ntabwo uramutse utabubatoje wawe tuvuga ko ababyeyi bacu bakosheje. Waba ushatse gutuka abakurambere. Kandi ibintu biri mu muco nyarwanda ibyinshi n'ibizima. Gira abuha cyane cyane ababyeyi n'abakobwa, gira abuha ubutumwa muri aka kanya babakurikiye abadukurikiye. Ubutumwa nyine nyine abaha ni uko nyine abana bagomba kuzajya bajya begera ababyeyi babo bakuze, kuko uwo muco bawuciyemo kugira ngo umuco udacika, kuko bishobora gutuma wubaka. Umugabo wawe ntaguca inyuma kubera ko azi ko ibiri hanze n'ibiri iwe mu rugo ari bimwe. Ugasanga rero ibyo byubatse urugo. Bivuze ngo warashatse umugore ariko atarakoze izo gahunda urugo kwenda ruba rugiye. Ugiye hanze ubwo abagiye agiye. Abagiye agiye nyine, kuko agiye hanze bakamuha keya agasanga bitameze nk'ibyo mu rugo, ubwo nyine ntazagaruka kuzamugarura bizagorana. Azazahora kubwira sheri ariko bitari ku mutima. Kumba umusheri ari hanze. Kuko niwe ukemura ibibazo neza, niwe ukora umuco nyarwanda agashimisha urugo. Rugo rugasusuruka. Inama ku bagabo badukurikiye ndetse n'inama ku bagore badukurikiye. Inama ku bagore badukurikiye ni uko bagenera mu muco nyarwanda bakegera ababyeyi babo n'abashangazi, n'abagabo nabo bakareba ukuntu bazigishwa uwo muco kugira ngo nabo bajye bakora travaye neza. Hari n'abatabizere. Hari n'abagabo baba ari inyanda muri ziriya gahunda. N'ubundi hari abagabo b'inyanda nyine, ugasanga nyine ari kubipa umugore bikaba ngombwa ko ajya hanze. Kubera ko abona nta kazi azi. Kubw'ibyo rero bagomba kwiga umuco. Mama, ngwino hano tuganirize, ngwino tukubwire. Umva bimeze bite musore? Ni sawa. Reka mbanze nyenyera agasurubeti kanjye ubundi ubone kumbaza. Ntari bwakenye. Kuko nta muntu ujya umbaza ntabanje kugafunga neza cyane. Abakubisemo ikintu cyiswe kumbuti y'akazi. Ntubibona se, mba ni mu kazi kose. Bana kabisa. Ngo bimeze bite? Ni sawa cyane. Ahubwo bimeze bite? Ni sawa. Abakobwa barabashinja ngo kwa basore ngo bo mu biryogo mutare kuri faranga ngo bakigira mu basaza. Umva, bankubyiza ukuri. Abasore nta kintu muri ha abasore.
ninde wavuze ko abasore b'iki gihe se ntaho dafite ku ikofi niwe mukobwa wabivuze nubwo hari mu majwi urabyumva ko barimo kubivuga oya barabeshya ahubwo abakobwa b'iki gihe abasore bafite ifaranga ntaryo bafite nayo bafite ubu se urabona umuntu w'umusore nkanjye umeze gutya wahera uvuga ko nta mafaranga mfite ushaka kuba yibonera yo kurya gusa nayo kwishyura inzu yo kwishyura inzu gute se ndee umuntu w'umukanishi nkanjye ajya avuga ngo nta mafaranga afite ubiherehe kwinjiza nk'umbi bitanu kandi umukobwa bakeneye menshi bakeneye menshi ushobora kwinjiza ngahe ku munsi hari hari mugenzi wavuze ati uwo wambaye imituku y'injira ipoli ushobora kwinjiza amafaranga ngahe ku munsi ku buryo wumva ko uwo musore winjije bitanu udashobora kuryamana nawe ngo kuko nta kintu afite kuko nta kintu afite wowe ushobora kwinjiza amafaranga ngahe kurenza twebwe ngiye se ninjiza kubera icyo urambariza icyo ibyo ngibyo ariko bavuze ko ngo abakobwa bigira mu basaza ngo kuko niwe wakoze ikofi ngo abasore mwebwe ngo muratsikimira biterwa n'iki rega kuri iki gihe abasaza abasaza kuri iki gihe ngo rega nibo basigaye bafite ikofi ntabwo nabihakanya ariko noneho abakobwa b'iki gihe bakunda abagabo bafite ikofi ko twebwe bamaze kuduca amazi ko nta mafaranga dufite nk'uyu nguwo umukobwa nk'uyu nguwo ushaka gufata umusore nkanjye w'umukanishi akavuga ngo nta mafaranga mfite yabihera hehe we yinjiza angahe ariko bivuze ko namwe mufite ubwoba bw'uko mutazigira mushaka abagore kubera ko abasaza barabijyaniye aya iryo jambo sinzi uwo arivuze nk'ubu ngubu ngewe mfite gahunda kubera umufuka wanjye ntabwo rero badusuzugura gutyo badusuzugura se bahereye ko nta mafaranga twebwe dufite ahubwo basigaye bikundira abasaza ko aribo ngo bafite ikofi hari ikintu twaba turimo mu kanya ngo cy'abakobwa ngo bataye indangagaciro z'umuco nyarwanda hano hari n'abana izi gahunda wakuze izi indangagaciro ngo z'abakobwa bacumye iyo n'ibindi izi gahunda urazizi mu mitana kwibwira batanazi oya aho ngaho ndifashe aho ngaho ndifashe kera kuno mukobwa amusore yabikubyiye njye ntabwo narima rero nansobanurire neza uko bimeye bigenda sobanurira kabisobanurira ariko iki itandukaniro ryabyo iki y'abakobwa kabisa noneho mbone ko evan abameze bate abakobwa ndangagaciro ikibazo twanumvishe nanjye basobanuriye wa musaza yavugaga yavuze ngo hari abagabo ngo batazi gukora ngo kuri gahunda n'abazizi ngo rero bajye bagerageza nimba ufite umugore umukorere gahunda ashaka n'utazi ko aragucitse ariko n'umugabo ashobora kuba yumva umugore nawe nta gahunda nawe akagucika umugore abakobwa nyine bisubireho bamenye agaciro ka kera bagakurikirane babyumvise oya hari ahantu mu nzinzikanyije njyewe hari ijambo arumubajije ngo guca imyeyo guca imyeyo rero ngewe guca imyeyo ntabwo ndabyumva neza mu ijambo risobanutse nabyumve reka ngo mutubwire ariko mwiduhunga mutubwire ngaho kuko rero twari turi mu gace kabiri ryo mu murenge wa nyamirambo mu karere ka nyarugenge aka gace twari turimo ni agace kazwi nk'ahitwa kwa nyiranuma ahangaha tukaba dushimira abagize uruhare kugira ngo tubategurire iki kiganiro ndetse turakibagezeho yaba abatuganirije yaba n'abagize uruhare mu gutanga ibitekerezo byabo mwibutse ko nge ndi Ndahiro Valens Papi ubundi uwiteka akomeze kubarinda umugoroba mwiza bayi